Jewe neretswe ko reka mbivuge mbivuge kuko nubundi abo mbibwira n'abantu neretswe ko umwaka wa 2021 atari umwaka mwiza 2022 zaba 2021 zaba mbikurushaho na 2022 na 2023 iyo myaka ari imyaka inuzi ejo hazaza hashobora kuba keza kubera Imana ariko twe tureba nonaha nje ku giti cyanje n'inkweci n'ibyo neretswe ndebye ibyo neretswe n'ibyo nabonye ntabwo ibintu biri kugenda neza ntabwo ari sawa ibintu bizaba bibi ndetse ishyano rizakurwa hirindi mbere nabanje kwerekwa ibya corona ariko sinamenya ko ari corona kuko biba bifanze ntago Imana itwereka byose muzavuga ko imyereka byose uzamubwire ngo icecekere nerekwa rero ko hari ibyo rero nabibwira abantu bakambwira ati oya uracyari muto icecekere haleluya rata hanyuma ibyo umutubwira ngo jisho ry'umuhanda ntabwo ari bizima kuko mubitekereza niyo mpamvu nakubwiraga nti twasengera ubugingo cyane kuko abakwezwa bo barahari kandi namagara abaye menshi mu minsi ishize menutse kwerekwa mbona hariho umuntu usarura ariko agasarura mbona kuramo n'ibiteze bisara ibigori biteze si ibinyumba biteze nkabona harimo n'ibyeza kuramo ibyeze n'ibyeza bivuze ko amagara abaye menshi siko umuntu aterekwa siko umuntu atareba byinshi hazazaho naho Imana ariko mu bigaragara amaso nuko uyu munsi si byiza nesho bishobora kutaba byiza ariko kubera umugambi w'Imana dufiteho kuko igihe bashatse kunyica 2019 na 2018 abantu barambwira ngo ninze mbafashe gusengera umva nari mushya ku mpano Imana ronshya burya zisa nk'izi bazivumbura ibintu byose nta gutinya zishyushye ntizitangira hanyuma abantu barampamagara barambwira ngo ni kanaka ndabitaba bati hari nka saa 12 n'igice simba kudusanga ngaha umuntu aturembeyeho ariko ninjira mu nzu mbaza Imana Imana irambwira ngo sinakubwiye ko bazakwica urajya hehe ndabireka kugenda rero ryo naryo ni ishyari ry'abantu babahanuzi cyangwa n'abakristo cyangwa n'abantu ku giti cyabo hari n'uzi ubuzi kugiye kumucaho umusige bitewe n'abantu babazi wabo babazi ngo baje gutura baje amazi amafaranga bazanye iki ubu iyo ntambutse ku bantu babazi ko ndi umukire wakize wagezeyo ariko siko biri usafite Kristo nk'ijisho ry'umuhanuzi mu byukuri tu tunagenda twinjira mu ntego nyirizina ibi bihe ko bikomeye n'icyo w'Imana yakubwiye muri ibi bihe uri umura yibona ute ko byateye abantu ubwo abantu barimo bavuga ati turapfuye abandi turagira gute n'iki Imana yakubwiye rero ibi bihe ntago bigoye kubera ko ari rero nta bigoye cyangwa rejo bizarangira kuko ngenerekwa neretswe ko ibintu bizaba bibi ndetse ishyano rizakurwa hirindi mbere nabanje kwerekwa ibya corona ariko sinamenya ko ari corona kuko biba bifanze ntago Imana itwereka byose muzavuga ko imyereka byose uzamubwire ngo icecekere nerekwa rero ko hari igiti kiguye umva nyine igiti kizagwa nkabona inyoni nza kwerekwa mbona inyoni irobora umuntu irobora undi aho mbasha kubwira abantu bari bandi ruhande ndababwira ariko mbonye ibi ati hoya nta bizaba yego numva wenda ko intambara izava hanze ibiki bikaza bikadusandaza hanyuma ariko nkabona nta musungu nta muki nta muki nkabona twese turambarara ibyo rero nabibwira abantu bakambwira ati oya uracyari muto icecekere haleluya rata hanyuma ibyo umutubwira ngo jisho ry'umuhanuzi ejo hazaza hashobora kuba keza kubera Imana ariko twe tureba nonaha nje ku giti cyanje n'inkweci n'ibyo neretswe ndebye ibyo neretswe n'ibyo nabonye ntabwo ibintu biri kugenda neza ntabwo ari sawa ntabwo ari bizima kuko mubitekereza niyo mpamvu nakubwiraga nti twasengera ubugingo cyane kuko abakwezwa bo barahari kandi namagara abaye menshi mu minsi ishize menutse kwerekwa mbona hariho umuntu usarura ariko agasarura mbona kuramo n'ibiteze bisara ibigori biteze si ibinyumba biteze nkabona harimo n'ibyeza kuramo ibyeze n'ibyeza bivuze ko amagara abaye menshi siko umuntu aterekwa siko umuntu atareba byinshi hazazaho naho Imana ariko mu bigaragara amaso nuko uyu munsi si byiza nesho bishobora kutaba byiza ariko kubera umugambi w'Imana dufiteho kuko njewe neretswe ko reka mbivuge kuko
nubundi abo mbibwira nabantu neretswe ko umwaka wa 2021 atari umwaka mwiza 2022 zaba 2021 zaba mbikurushaho na 2022 na 2023 iyo myaka ari imyaka izacibwamo n'umugabo usibye undi yego igacire mbordera tv ire mbordera tv tubasuhuze mwebwe mwese shuti bakunze birembo ryera TV tubifuriza umugisha w'Imana aho muherereye hose ku isi ni ukuvuga ndetse ari abumva ururimi inkuru rwo mvuga ari n'inshuti zacu z'i Burundi mu Rwanda mu ntara zose zitandukanye zigize isi mwese rero tubifurije ibihe byiza turabakunda cyane kandi impamvu tubakunda nuko namwe mwagaragaje ko mudukunda ndetse cyane mwemera gukora subscribe mwemera gukora share na comment ibyo byose byakoze ku mutima wacu ndetse n'uw'Imana kuko mwafatanyije natwe gukora umurimo w'Imana nkuko mubizi rero tugira ikiganiro kitwa ijisho ry'umuhanuzi umuhanuzi avuga uko abibona hari ibintu umuhanuzi avuga ko abona niyo mpamvu twabanyarukiye rero dusura umuhanuzi n'umuhanuzi ufite amavuta y'Imana ahanura byinshi bigasohora Imana imukoresha ibitangaza bikomeye cyane twanyarutse ngo tumubaze ngo nk'ijisho ry'umuhanuzi ibihe turimo biragana he rero ni zo mpamvu zitumye tugera hano twamusuye n'umuntu uri mu mwuka w'Imana ndagusabye kugira ngo unyemerere utangirane natwe uze gusozanya natwe twumve icyo Imana idushakaho muri iyi minsi turi kumva ubuhanuzi butandukanye ariko hari abahanuzi tuzi binararibonye Imana ikoresha tukanyaruka tukabasura tukavuga ngo ese koko turi kumva ibintu bivugwa ku mashusho media atandukanye nkamwe n'abahanuzi bakuze baba barimo umwuka w'Imana twagiye kubarebera nk'irembo ryera ndagira ngo rero mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina abanze abasuhuze muraho mwiriwe neza muraho murakomeye turaho turashima Imana yego mwakwibwira rero abantu bakurikiye irembo ryera TV mukurikiye n'abantu bari ku isi yose mwabibwira amazina yanyu amazina nitwa Mahoro Marie Elena umubyeyi ndubatse mfite abana babiri n'umugabo umwe ndatuye mana ngiriye ubuntu impaho kuba hanyuma ndo umugenzi ujya mu ijuru ndo umukiriso ku itorero rya DPR tumve ibirenze kuri ibyo Imana iduhana umugisha Imana iduhana umugisha niko barakore bakunda kuvuga ati Imana ibirenze kuri ibyo Imana iduhana umugisha hanyuma mu byukuri turabasuye nk'ijisho ry'umuhanuzi tuvuga ribona ibyo abandi batabona turi mu bihe bi abantu bose bahungabanye bibaza ngo ni iki gikurikira ikindi ariko mbere yuko twinjira aho ngaho nyirizina impano y'ubuhanuzi kuri mwe yaje ryari impano y'ubuhanuzi yaje mu mwaka wa 2017 umwaka utangira ariko mbere yaho nabanaga n'inzozi nkabana n'amayereko atandukanye ariko ngatinya ngatinya kuvuga ukuntu ureba ibintu ariko abona ntaho kubivugira ufite cyangwa ukareba ibintu ukumva kubivuga ntibishobotse ugitinya ukigira ubwoba abahanuzi b'ubwoba babaho natwe twaciye muri icyo gihe iyo urebye n'ibihe biba biriho yenda n'itorero se cyangwa n'intambara ziba ziri ku isi ugatinya kuvuga ariko 2017 nibwo natangiye guhanura n'uzuri imbaraga z'umwuka zidasanzwe nshira ubwoba ndumva ari icyo gihe rero muri uko gushira ubwoba nta ntambara wahuriyemo nazo uhanura ibikomeye abantu bazi neza ko uhanura ibintu bikomeye ugahanura nibyoroshye ariko bakavuga ko ibintu ubuhanuzi bwawe butarara mu nzira nizihe ntambara wahuriyemo nazo yego intambara ntizabura nahuye nazo mu baturanyi mu nshuti intambara nahuriyemo ni nko kubwira umuntu ati wiyeze cyangwa se ugiye guhura n'intambara mu rugo cyangwa ugiye guhura n'ibikomeye wakumva ko ibyo uvuze bitari byo wakumva ko mubwiye bitari byo iyo bimusohoyeho rero aragohagoka akakubwira ati byakomeye haruza kubwira ati wampanuriye ku mwana wanjye azapfa ndetse imenyesho nzabibona ariko ndasenga nsenga intege nke none umwana ari mu bitaro ahuhura n'intambara zikomeye kuko ahita ashaka ko we yumva amubwira ko we ubwaye we yumva amubwira ko ibintu ari amahoro rero ibyo bintu kwize guhura nabyo abwira umuntu uti usenge mbonye Imana inyereka ko indivamo erinda arijya guhamagara ariko amuganga ati muri abatera mwako ntimusenga ntimusenga musenga shitani ugasanga mbese intambara ntizibura mu murimo
mwitorero ku mugabo washatse intambara ntabwo zabura kuko umugabo ntazaza mu rugo ngo asenge abantu ntazaza nsaza abantu bicaye mu rugo abaruka binyaraho abinyaho abarwaye ibicuri ngo nurangize umubwire ngo nsengera abantu kandi ntacyo winjije mu rugo usanga nabwo ari intambara nasiga umwe ndasanga ntiwameshe nawe ubwo ni intambara turi mu mubiri rero tutari mu mwuka izo nizo ntambara nagiye mpura nazo cyane kwa abantu bashaka kubabwira ibyoroshye imitima kandi wenda hari ibikomeza bikomeye kuri bo imbere yabo nge nizo ntambara nagiye mpura nazo izindi ntambara navuga nagiye mpura nazo ni ntambara zo ku mwihariko wanje nagize ibitero bingabgaho cyane bingabgaho cyane nko kujya gusengera mu mashyamba bikabikibazo rimwe mfungirwayo numva ari ntambara nahuriye nazo mu murimo w'Imana ndumva ari izo ngizo ariko ubundi ntambara zo ntizabura zo ntizabura ku muntu ufite impano hari nabantu bagirira umuntu ishyari ibyo nabyo birimo ugize impano ndabizi ko abantu bagira ishyari yego iyo ugize impano bandi banye impano hari ukuntu buriya impano abantu bose ntabwo dufite impano zimwe ntabwo dufite impano zo gutegeka kimwe ushobora gusanga agiye nshobora gusengera abagore batabyara bagasama wenda nkaba nasengera umuntu urwaje umwana akagukira ni urugero ugasanga rero wa muntu wabijemo kera we simbizi bibaye intambara hagati y'abanyempano n'abandi ibyo bibaho nabyo nitorero ku giti cyaryo naryo ugasanga ni intambara zigoye abaturanyi imiryango kuko umukozi w'Imana afite uko agenda afite uko abaho afite uko arya afite uko yambara ababizi bo Kristo ntigeze ahinga ariko nta n'indi mirimo y'imvune yakoze gusa ntabwo mbwiye abakozi Imana ngo ntibagakore tugomba gukora tukateza imbere igihugu natwe tukiteza imbere ariko hari igihe biba ishyari rikomeye cyane rikaba ryakuviramo no kukwica babonye wambaye neza hari igihe bashatse kunyica 2019 na 19 na 18 abantu barambwira ngo ninze mbafashe gusengera umva nari mushya mu mpano Imana rero nshya burya zisa nk'izi bazivumbura ibintu byose ntabwo zishyushye ntizitangira hanyuma abantu barampamagara barambwira ngo ni kanaka ndabitaba bati hari nka saa 12 n'igice simba kudusanga ahangaha umuntu aturembeyeho ariko ninjira mu nzu mbaza Imana irambwira ngo sinakubwiye ko bazakwica urajya hehe ndabireka kugenda rero ryo naryo ni ishyari ry'abantu babahanuzi cyangwa n'abakristo cyangwa n'abantu ku giti cyabo hari n'uzi buzi kugiye kumucaho umusige bitewe n'abantu babazi waba bazi ngo baje gutura baje amazanye amafaranga bazanye iki ubu iyo ntambutse ku bantu babazi ko ndi umukire wakize wagezeyo ariko siko biri gusa afite Kristo nk'ijisho ry'umuhanuzi mu by'ukuri tunagenda twinjira mu ntego nyirizina ibi bihe ko bikomeye niki wowe Imana yakubwiye muri ibi bihe uri murayibona ute ko byateye abantu ubwoba abantu barimo bavuga ati turapfuye abandi turagira gute niki Imana yakubwiye rero ibi bihe ntago bigoye kubera ko ari rero ntabigoye cyangwa ejo bizarangira kuko ngenerekwa neretswe ko ibintu bizaba bibi ndetse ishyano rizakurwa hirindi mbere nabanje kwerekwa ibya corona ariko sinamenya ko ari corona kuko biba bivanze ntago Imana itwereka byose nuzavuga ko imyereka byose uzamubwire ngo icecekere nerekwa rero ko hari igiti kiguye mva nyine igiti kizagwa nkabona inyoni nza kwerekwa mbona inyoni irobora umuntu irobora undi aho mbasha kubwira abantu bari bandi ruhande ndababwira ariko mbonye ibi ati hoya nta bizaba yego mwumva wenda kandi intambara izava hanze ibiki bikaza bikadusandaza hanyuma ariko nkabona nta musungu nta muki nta muki nkabona twese turambarara ibyo rero nabibwira abantu bakambwira ati hoya uracyari muto icecekere haleluya rata hanyuma ibyo umutubwira ngo jisho ry'umuhanuzi ejo hazaza hashobora kuba keza kubera Imana ariko twe tureba nonaha nge ku giti cyanjye nibyo neretswe ndebye ibyo neretswe nibyo nabonye ntabwo ibintu biri kugenda neza ntabwo ari sawa ntabwo ari bizima uko mubitekereza niyo mpamvu nakubwiraga nti twasengera ubugingo cyane kuko abakwezwa bo barahari kandi n'amagara abaye menshi mu minsi ishize menutse kwerekwa mbona hariho umuntu usarura ariko agasarura mbona akuramo n'ibiteze usara ibigori biteze si imyumbati iteze nkabona harimo n'ibyeza akuramo ibyeze n'ibyeza bivuze ko amagara abaye menshi siko umuntu aterekwa siko umuntu atareba byinshi
hazazaho nahimana ariko mu bigaragara amaso nuko uyu munsi si byiza nesho bishobora kutaba byiza ariko kubera umugambi w'Imana dufiteho kuko njewe neretswe kureka mbivuge kambivuge kuko nubundi abo mbibwira n'abantu neretswe ko umwaka wa 2021 atari umwaka mwiza 2022 izaba 2021 izaba mbikurushaho na 2022 na 2023 iyo myaka ari imyaka izacibwamo n'umugabo usibye undi yego igacibwamo n'umuntu wasenze Imana nyamana nuko mbyumva rero ntabwo turi muri damarara ntabwo turi muri damarara ni nayo mpamvu naherewe mvuga ngo gusenga nuko umuntu kugitike agakiza nako umuntu kugitike kuko satani arasarura n'Imana igasarura rero hatagira usarurwa na satani kandi yazi ko yakoreye Imana nibyo rero nakubwiragaho cyesho hazaza yego ubwo bishatse kuvuga ngo abantu babe maso abantu nitube maso sinikuyemo n'undi ntiyikuremo abantu tube maso yego unyuma se mu byukuri nk'umuhanuzi ni yihetsinze ni cy'abantu bakora kugeza uyu munsi ko bibiri ivuga ngo ni abantu bitiriwe izina ryanjye yego ni begera Imana bakanyegera bakagira gute uzumva ndi mwijuru mbatabara yego ni iki twakora niki twakora kugira ngo Imana yigarure ibintu byose bigire kuko hariho ipfu nyine zitunguranye uburyo bwishye turimo turabona ibintu bikomeye niki twakora nk'umuhanuzi ni ihe tsinzi twabona itsinzi cyo twakora ntikuyemo na utikuyemo no gufasha amaboko hasi mbese tukareka kubwirana na by'umunezero tukareka kujagarara tukareka kujya mu bintu bidafite gahunda ahubwo tugahuza imbaraga ku kintu kitwa gusenga niyo ntsinzi kuko ndahamya neza ko abakira corona abakira ibindi byorezo na sida zirakira kanseri zirakira suko yenda babasenze cyane no kujya ngimana igaragaze ko byo nabyo bishoboye ntaga baganga imiti badutera riza dukiza ahubwo twegera Imana kurusha uko tubitekereza kuko twahawe n'umwanya cyane wo kwinjira mu ngo zacu ngo twe n'imiryango yacu n'abana bacu bato nkuko bibiliya ibivuga duhuza imbaraga abaturanyi bacu ariko icyo dukwiye gukora cyane no gusenga cyane dusenge twongere dusenge kuko ejo hazaza hashaka kuba tahanje ariko hashaka kuba ari umwana wanje no kuvuga ngo nta yindi ntwaro iyo ubona amashuri ahagarara ibintu bigahagarara mperutse kumva umuhanuzi avuga ngo indege mu kirere zihagarara imodoka zihagarare nkavuga ariko uwo muhanuzi banza nawe yavangiye kuko twari tubivuyemo bije gute kandi nijoro ryamye nanjye bigaruka uko umuhanuzi yabivuze numva rero ndi mu byuka nka saa tanu z'ijoro nkajya hanze kubibwira abaturage banjye ariko nsanga biribuze kuba ikibazo gikomeye ahubwo ni ukuvuga ngo insinzi ni ukwegera Imana cyane ni uguca bugufi tukerekeza amaboko n'amaso n'umutima byose tubyerekeze kuwiteka kuko ni we wenyine ufite urufunguzo rw'ibizatubaho kuko urebye uko abaganga bakira abantu barwaye abaturanyi bacu bararwaye abakongomani bararwaye mbese ni ibintu bitarobanura insinzi iri kuwiteka wenyine insinzi iri kuwiteka no kubahiriza amabwiriza ya muganga twumvira abatuyobora tukaguma mbese na bibiliya avuga ngo nimutungo mwumvira ababayobora bibiliya avuga ngo mwumvira kumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu yego rata kuko nitwumvira nitunyeganyege tukumvira Imana ndetse twumvira n'abatuyobora ntabwo korona izakomeza kwiyongera njyewe ndumvira ko ngomba kuguma iwanjye yego naho uguma iwawe n'undagumye ariko twibagirwe ko dufite Imana ntitwirare niki iyiguma mu rugo mu byukuri izana ibyiza n'ibibi niki wabona yaba yarafashije abantu mu kuba abantu baragize iki niki yafashije nk'umuryango nk'abantu bashakanye niki uhavuga ati mu byukuri nubwo twagiye muri guma mu rugo tutayifuza ariko hari ikintu mbonamo cyabayemo cyiza yego guma mu rugo agiye ku giti cyanjye mu rugo rwanjye reka nshingiye mu rugo nyine kuba izindi ngo simbizi guma mu rugo yatumye nsenga amasengesho menshi ariko guma mu rugo ku mugabo wanjye ituma hari ibintu byajyaga bituma ajagarara akajagarara akaba yatasa 8 z'ijoro akaba yatasa 9 z'ijoro bw'umugabo wanjye adakijijwe ariko guma mu rugo yatumye bari babufunga ataka
kare ataha kare na gataka araguma mu rugo aguma mu rugo eh nuvuga ngo mwarasohoka ndi yinjira mbese hari ibintu bimwe na bimwe tujya twumvikanaho byatuma umukristo atumurongo ariko ubudebe cyo dupfa nkabana ntacyo bishatse kuvuga ko aguma mu rugo numwanya mwiza wa Kristo kwisubiraho ngo duhuze umutima turebaho byapfiriye kera rero simbizi na mungu azabandi ariko uko bisa kose numva ntanduru za hato na hato z'abasinze n'abarwana nabyo twanabishima n'Imana buriya ni gihe cyo kwisubiraho no kwigaya no kwinenga ku giti cyanjye rero guma mu rugo yatumye hari ibigenda hagati yanjye n'umugabo bitagenda none batwongereho nk'ibindi by'umweru ntago batwongeraho ibindi by'umweru ngo turasenga ngo bafungure buriya niba atabonye isomo ejo azongera bijyemo nawe yandure corona yongera garuke mu rugo ubwo turasenga ngo bafungure abakora aba natwe tufungurirwe nta muntu buri cyakora nta muntu waburi cyakora abajya muri America bagende abajya Dubai bagende umuntu wese abone amahoro ku rwego ruhande kubera ko guma mu rugingi iratuma utasura n'umuntu uri hari muri meter 10 utinya ko yakwanduza corona rero guma mu rugo ni umwanya mwiza wo kwisuzuma ariko ni umwanya mwiza ukwiye kuvaho abantu bagakora ibyo ngibyo birakorwa na leta ibikurikirana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ndetse nyine abantu nitwubahiriza amabwiriza duhabwa n'ubuyobozi ibintu byose bizagenda neza ndabizi bazakingura ariko noneho mu ruhande rw'itore kuguma mu rugo mubona yarakoze iki mu bijyanye n'amadini ubona bega bi niki yasobanuye ku madini nk'iki gihe kuma mu rugo rero ku bijyanye n'amatorero n'amadini nigeze ngire yerekwa mbona abantu intama zinyanyagira kuma mu rugo yatumye ahubwo intama zinyanyagira yego kuko buriya umuntu uri mu itorero imbere ntushaka kumenya ngo byagenze bityo ariko itorero rikurekuye buri gitorero ni umuryango ukurera ugakura ntuba wawuvukiyemo ariko iyo winjiyemo ni umuryango ukurera ugakura ariko kubera ko guma mu rugo yatumye abashumba baguma iwabo natwe tuguma iwacu ukijijwe neza bihagazemo ariko ntibishatse kuvuga ko nudakora ibyaha nuta nubwo guma mu rugo irimo ababikora ibyaha barabikora bishatse kuvuga ko nubwo intama zari ziri mu rwuri urwuriro rugasa naho rufunze iyo urwuri rufunze intama ziranyanyagira ariko nubwo zanyanyagiye intama nyantamira cyahagaze kubw'amatorero n'amadini rero ntabwo wambaza ngo umushumba wanjye arihe ntiwambaza ngo mwarimu abahe ntiwambaza ngo kanaka abahe iyo mwarimu yapfuye nshobora kumenya kuri telefone ariko sinabimenya ko umudiyakoni wanjye yapfuye cyangwa yarwari mu bitaro kubera ko guma mu rugo ihari ariko bishatse kuvuga ko ni umwanya mwiza wo kwisuzuma umuntu akamenya umukristo nyamukristo n'intege nke z'umuntu yego umuntu wese yabonye umwanya wo kuba imbere y'Imana ndetse aragira mu by'ukuri watubwiye itsinzi ijisho ry'umuhanuzi nk'umuntu wagiye usenga ubukandi ukabona byinshi n'ubundi ukavuga ati abantu nibagomeze basenge bere kwirara babe imbere y'Imana noneho Imana nayo iraza gukora ibyo igomba gukora yego none ubwo ndumva ikintu nasaba ari uko wadusengera ugafata umwanya ukadusengera kuko hariho abadayimoni benshi yego abadayimoni benshi barimo bagenda bazenguruka hirya no hino yego ukatumurikira Imana abantu bose bakumva Imana yongiye kubakoraho kandi Imana igakora imirimo ikomeye ikindi kintu navuga gito ni nke uvuze ku badayimoni benshi baranyanyagiye kandi twavuze ko Satani ari gusarura n'Imana igasarura kuko ntagiye umuntu w'Imana atatashye hano ngurupfu rw'umukristo rutungurana umuntu w'Imana yashaka gutaha Imana ishaka gutahisha umugeni iramweza ikamucyura ni ibintu tuzi urupfu rw'umukristo ntirutungurana ariko izi mpfu ziriho muri iyi minsi zisa n'iziteye ubwoba cyane handi wumva umuntu afite imyaka 30 apfuye ukumva ni ibintu bidashoboka tumenyereye ko mu Rwanda iyi ntambara itaraba hapfaga abantu b'abana bato bapfaga ari nk'uburwayi bwatunguranye ariko noneho 80 kumva umuntu atashye kumva aravuga ati ntacyo byari bitwaye niyiruhuke cyarege rero izi mpfu ziri kubaho 2021 itangira Imana yaratubwiye ngo twarasengaga hari muri veye 31 z'ukwa 12 twinjira mu wundi mwanya Imana yaratubwira ngo hagiye kubaho impfu zitunguranye cyane cyane mu bana bato
yego bakiri bato bakiri bato rwose tukibaza impfu zizava tukahyoberwa tukibaza ngo se mana abana bazakore impanuka se bazaba ku mashuri se bizagenda bite ariko tuza dushisenze imana muri imisi turi kugenda dusa n'abakubita n'abakomesha amagare ashaka gutwara abana bakiri batoya mu ngo mbana bari gufatwa n'umutwe umwana kumva burakengo yapfuye bishatse kuvuga ko nibwo imana ibivuga tugasenga bikamwibikavaho ariko dukomeze twongera imbaraga cyane uko amagare abaye meshe satani ari gutoragura kandi ari kwiba gutwara abana bakiri bato n'icyo kintu kiri gutera abantu guhangayika cyane binavuze yuko ngo turi guhuza imbaraga n'imana iturengere iturengerera abana iturengerera abana nicyo kintu nakwibutsaga ikindi kintu nabwiraga abantu mbagira inama nababwiraga ko nk'ijisho ry'umuhanuzi buri wese ayitungaho ijambo rizamutunga udafite bibiliya yigure kuko tubona kugura ibirayi n'ibishyimbo aho kugira ngo utegereze ko ngiyewe umuhanuzi kanaka nzasoma bibiliya nkakubwira akubwiriza nawe wige kwisomera umenye ngo muri Yesaya 19 umurongo wa mbere handitse gutya umenye ngo bimeze bityo nubwo nta mwuka w'Imana umuntu afite umuyobora abenshi ariko na usomva gute ariko hari icyo Sara yansigira mu mutwe kuko hari amagambo avuga ko ibyorezo bizabaho hari amagambo avuga ko abantu bavyaye bari ingumba ayo ugiye afatuka yashira mu mutima ushaka kuvuga ngo nubwo ndi ingumba ariko na Sara yarabyaye haleluya ndumva ari byo ngibyo nababwiraga by'inama hanyuma dusenge dusengera isi dusengera urwanda dusengera abavuga butumwa dusengera abahanuzi ndumva ariyo magambo nababwira ryo tangazo narimbahaye dusenge kugira ngo dukomere tugwa mu moshya uwiteka mana igira neza haleluya mana ya Daniel na Isaka na Yakobo ushoboye byose ntujye uhinduka witwa Mesiya w'imbabazi nyinshi ngo nuko yobu ngo arangije ngo ibihere bimuriye cyane ngo ndetse ngo maze gutonyoka yishimishije urujyo ngo arangije ngo asubize amaso inyuma aravuga ngo uwiteka we ngo uwiteka we ngo rurwa byakomera sinzakuvaho nanjye rero ndi mu mavuta y'imbaraga z'Imana ndahamagara gukora kwa kugaragare ndahamagara uburinzi bwawe nuturindira igihugu nutabarukana insinzi nutabara isi ndahamagaye imbaraga z'ijuru izibahora data wa twese satani watwiyebesha katwereka ko birangiye tugeze ku ndunduro uwo satani aragakurwaho mu izina rya Yesu ndetse ikirenze kuri icyo abana bahura bazi ndetse washyizeho ikimenyetso icyo ashyira ku bayisirayeli uyu munsi ugishyire ku banyarwanda ugishyire ku bakongomani ugishyire ku barundi bene wacu ugishyire ku banyamerika ugishyire kuri taba Tanzania ikimenyetso cy'amaraso yawe kigende ku bantu bawe data wa twese nsengiye abahanuzi njye abavuga butumwa data ubwo tuba dusenga ugivuga ngo mugeze mu gihe cyo gupimwa ala zele tele zele haleluya ngo mugeze mu gihe cyo gupima ndetse mpagare ku munzane mupimwe neza ibiro komeza ubane natwe uturwanire intambara izo tuzi nizo tutazi uburinzi bwawe bugere ku bagore uburinzi bwawe bugere ku bagabo ndetse data bagabo usenge abagabo muri aka kanya usenge abagabo n'abasore usenge abana b'abasore data bafite ibibahiga bararwana n'umubiri n'isi na satani komeza ubarengere wite data wa twese kubatagira kivurira data wa twese inzara yo mu mwuka yo niyo turi kuba twinjiramo ndetse tuyirambijemo nibyo twinjiye mu nzara y'umwuka aho umuntu amose ibice umunani lata lele zele zele lelevo havuga ngo ndetse ngo bazajaragara ngo bashaka amazi yo kunywa ngo ndetse bahabure natwe twicaye ngo iyo nzara ntizaba ariyo byo kurya ngo ndetse zaba ari umwuka twicaye mu nzara y'umwuka twicaye hahandi mu kuvuga ijambo ry'Imana data bigoye ndetse no kubwiriza abantu bigoye ariko turashima Imana ko tukivuga bikemera tugatambuka bikemera ndetse turashima Imana cyane ko waranye natwe mu ruhande rwacu izina ryawe nirihabwe icyubahiro akayaga k'ineza nikongere gahuhe umurinzi bwawe ribwongere buhuhe umuriro w'Uwiteka data wa twese talaze haleluya wake mu bantu bawe ndetse buri wese abwira amagambo undi aya magambo yihumure turagushimye rero tugushime kuri Imana itabura kugenza ganza hagati muri twebwe kandi la talezere vutegeke nibyo eze la leze talekerere vo nibyo uturinde zalete inzira y'umubi kandi la inzira y'igihoge ikubitire kure lo talete kezere vo yagacibwamo n'abantu bose ariko data wa twese turinze inzira y'igihogere komeza rero tubambira amahema kandi data wa twese uturinde imigambi ya satani satani ariba mu gicuku cyane
nijoro ndetse ari mu gitondo ndetse aravuza letezerevo harivuga kandi akivuga ndase nyiribihe kwameza dukuriho migambi wa satani ndatare byo twariye bitarika ibyo biturutse data wa twese turinde kurwara tukaremba ndetse nabarwayi bakize kuko ushoboye zose nakibasha kurugo imigambi yawe ndagushimye rero alaze leta lelerevo ngushimye kuri mana itaburu kugenza ngushimye kuri mana ikosora makosa ngushimye kuri mana ikimigambi itakura ngushimye kuri mana ivuguruza imigambi ya satani ngushimye kuri mana na burya ryake mana na 2022 twayirenze na 2021 turimo turayisoza ariko suko ari umugambi wacu ahubwo ni umugambi wawe tugushimye kuri mana itaburu kugenza rero komeza twuzuza imbaraga z'umwuka wera kandi ukomeze neze talala nibyo ukomeze uhanagura amarira y'ababyeyi kurahiza imvune zo mu mutima komeza urwane intambara kandi urwane inkundura ngushimye kuri mana itaburu kugenza data wa twese nubwo amerika byayikomerera ariko ntibigukomereye nubwo uburayi bwakomererwa ariko ntukomerewe kuko nzi ko ushoboye byose rero uduhere isi y'amahoro nsengeye abanyarwanda ndetse nabo tudahuje uruhu mbasabiye umugisha utagabanyije utagabanyije ubakureho imvune zo mu mutima imbaraga n'amavuta bibazeho urinzi bwawe bubazeho iki ni igihe namenye ko ari igihe cyo kwisobanukirwa no kwimenya muntu ku giti cye uganzere ku buzima bwacu kandi utegeke imirimo yawe igaragare urinze bwe bugaragare uherere none ukageze iteka ryose ganza kandi utegeke amina amen yesa baho umugisha amen.